Abayate Nisabe n'umugabo wawe dore abasore barashe ni bamwe abasore barashe ni bamwe yarari kurongora ese n'umugabo wawe ntabwo ari umugabo wawe apfuye. Ubusanzwe urabizi ko gukora cyane mu gihe kintu runaka nk'indirimbo nk'uko babivugaga no kugira ngo wongere ugitize imbaraga transmitting kigende ariko ushobora no kuba uri gusobanura, ushobora gufata indirimbo wenda ari mwasobanuraga iki. Uvuze ko iya mbere mwayikoze kuko mwatekerezaga ko habaye nko guharabika cyangwa se nkaho kakaraga twiko yari yibereye nyine mu gushaka views. Hasohotse indi version yindi ya kabiri ari kwiruka mu mizi bivuga ko yafashwe mbere yuko hafatwireye kandi nayo watuguye ko nawe mugiye kwikorera challenge ngo vuba keka niba utabyibuka kumaze ubwo iyo challenge murayikora muri rwego iyo challenge dushobora kuyikora mu rwego none rwo entertaininga kugira ngo mu byukuri abantu tugarutse kuri challenge yanyu nk'abantu babasabira kuba mwafungwa bitewe no kuba mwarashinyaguriye uriya Murungi Sabe munamufasha kugira ngo abe yatandukana n'umugore cyangwa se yasenya urugo mwabivugaho iki? Kuko tunamaze gukora iyi challenge abantu barabizi uburyo bahise bimukira kuri iyo challenge twakoze nibura Sabe akabona gahenge. Nyuma rero ibintu biza kuba umwanda aho habonekeye noneho video yaho ibintu byatangiriye. Yes, iyi video rero yagaragaye mu byukuri iremeza ikanagaragaza ko hari ibikorwa bidahwitse uyu muvandimwe yarahugiyemo akora. Biragaragaza kandi ko yavunitse hari ikimukurikiye. Okay, challenge yiri ryari rero. Challenge yayo rero nayo challenge arimo yiruka nka simboka. Muyitegereze kuko yo ishobora kuba ari umuriro kurenza iriya ya mbere. Iriya ya mbere twe turi kurenza aho twatsi. Mwe mushaka ko mwarikoze nyine nko entertaining ariko ugasanga bitewe n'uzana impact byagize kuri societe nyine cyane ko abantu nyine bagiye babiregutingaho mu buryo butandukanye. Bakavuga ati aba bantu nkuko bari gutaginga aribo ati aba bantu ibintu bizarangira gute hakenisare gusaba ko Murungi akagombye gushinga ubwo yarega bikangombwa ko namwe mwagiye mu ntuzamukora izo challenge n'iki nyine ntuza namwe ubwo babatumaho. Ese video za Chita murazi dutamo ryari episode zikurikiye urumva barimo baravuga Chita nakwaje ni nyuma ya jihadi nta n'ibiti ingahirashira atu Sabe murabona ibintu muri kumukorera none ngiye nkibaza nkavuga nti Chita kuvuga nawe cyegera cye na Philippe Tare Mwirene muradutamo ryari ngo dukomeze twitwe tunakora amafaranga. Yes, amahoro y'Imana n'imigisha nibyo tubifurije mwese aho muri mu bice bigiye bitandukanye. Turagarutse kugira ngo turebere hamwe byinshi mu bikomeje kugenda abivugwa. Nk'ibisanzwe rero muri izi cases witwa Murungi Sabe ntago nzinjiramo ndi nyenyine. Uyu munsi ndagira ngo twinjire mu mwandiko ariko muramubona ni Damour TV show. Tumaze iminsi dukorana ibiganiro bigiye bitandukanye, agiye kutubwira byinshi bitandukanye. Hari video by'umwariko imaze iminsi icicikana ku mbuga nkoranyambaga, turagira ngo aze kuyitubwiraho kuko nawe ari umwe mu bakoze iyo challenge yayo. Iyo challenge iri no muzahitinze cyane. Damour TV show tugwaye ikaze. Amahoro y'Imana nshuti bavandimwe ndabasuje kandi rwose nishimiye yuko munyakiriye ahangaha. Umeze neza nta kibazo? Ndashima Imana cyane kubera yuko nkuko mubireba uko ngaragara inyuma mu mutima ho birushijeho. Damour rero hari video imaze iminsi icicikana ku mbuga nkoranyambaga. Biragaragara ko mwakoze challenge ariko mushaka kwigana Sabe kuri ya video mwari mwabonye. Kuri ya video bari babonye yaguye mu muhanda. So ariko muri iyo video ni wowe ugaragara wenyine, niyo mpamvu twagushatse kugira ngo tubwire iriya challenge mwabitekereje gute? Ntago muri abashinyaguze wa muntu we. Ntabwo ari ugushinyagura, reka mpite ndasa ku ntego mbabwire ngo akariho karavugwa. Kandi akariho noneho ntabwo ari ibintu byo guhishira
ntabwo ari agashinyaguro kubera yuko ushinyagurira nyir'urugo iyo yapfuye. Ariko ushobora kwigana ijambo rya nyir'urugo iyo yarivuze akaritsibaga. Damuru, ibi bintu bigiye gutuma twinjira neza muri uyu mwandiko kuko ngira ngo iyi video yapostinzwe n'abantu benshi na Scovia yarayipostinze, Scovia mama urwagasabo. Yego, Decat yarayipostinze n'abandi bantu benshi batandukanye. Ngira ngo urabizi uri n'umupapa abantu barangaho umugabo aguye undarenzaho twatsi. Ariko ngira ngo abazi postinze bose bisa nkaho babasabira avuga ati se Ribu none izakora iki mwoka byaramwe. Ribu yo yakora ibikwiriye ariko nta nicyo yakora kuri twebwe kuko iyo umuhanzi yasohoye indirimbo ukayikorera cover ndetse ukanabyandikaho ko ari cover, nta kintu na kimwe uba wangije mu bijyanye n'amategeko y'ubugeni cyangwa se y'ubuhanzi. Ariko twibuka hano biratandukanye. Ntaho bitandukanye. Ubwabyo mu mategeko yo mu Rwanda gukwirakwiza video nk'izi ngizi ntekeza ko murangira ibyo yavuze wabyumvise. Hari n'abantu yavuze ngo tutazongera kuvuga nubwo atigeze amentioninga amategeko. None se wa munyamakuru we nkwibarize. Ahari urukozasoni rurimo? Nta rukozasoni. Nta rukozasoni rurimo ariko ni sensitive. Urabona hariya we afitiye uburenganzira bwo kukuregera gukwirakwiza amashusho wafashwe ariko atabishaka cyangwa utamusabiye uburenganzira. None se hariya hari Sabe urimo? Ariko muri kumwigana mutandukanye ibintu. Hanyuma reka tuvuge yuko habayeho igihangano cyangwa se habayeho ikintu runaka. Ahubwo Sabe we yanaduhemba kumwamukoreye challenge se iri kumusebya. Ntago ari kumusebya of course kubera yuko ahubwo twasaye nk'abantu bari kumurengera. Turagira ngo we kwihuta cyane tuze kugenana etape by etape. Turagira ngo uze gutangira utubwire mujya gutekereza bira bintu kwa ngo video ya Sabe yagiye hanze natwe tureka tuze dukore challenge imeze nk'ayo inagende ina trending hanze rwose kuko kugeza ikintu abantu bagipostinga bose uri bizakora iki mwoka byara. Kira gitekerezo cyaje gute? Kira gitekerezo cyaje twibereye mu kazi ko nubundi dusanzwe turi entertainer. Barani bande? Bariya n'abavandimwe banjye dukorana. Urumva nimba rero ikintu nka kiriya cyari cyabaye twebwe nk'abagabo twashatse uburyo turenzaho twatsi. Kora kwari kurenzaho twatsi. Exactly, yes. Yego. Kubera yuko uburyo twabikozemo twagaragaje ko koko Sabe yavunitse, ashobora kuba yarari kubaka, ashobora kuba yarari gusana, ashobora kuba yarari gufasha umupfakazi runaka. Ntabwo twigeze tugaragazamo amazina yaba abo ngabo nakomeje kubona abantu bagenda bamentioninga. Ntabwo twigeze tugaragazamo ayo mazina. Twebwe nk'abantu baba entertainer ndetse kandi tubarizwa kuri iyi mihanda. Yego. Twagerageje uko dushoboye kugira ngo turenzeho utwatsi. Abantu bo ntabwo babibonye nko kurenzaho utwatsi. Ntabwo abantu icyo kintu mwigeze mukibona. Kiragiye muyikora byari bikivugwa bigenda bigihwiswa nta muntu uramenya igipangu yasimbutse ubundi ni ikihe nta kiravuga. Nyuma aho hasohoka video ya nyayo none. Mbere uko tuyigeraho rero nibyo nshaka kukubaza. Urambwiye uti mwarenzagaho twatsi. Mwarenzagaho twatsi nk'umugabo wasita agatemba se wavuye gusinda. Mu ruhe rwego. Urumva byari byamaze gusakara yuko Murungi Sabe yego yavunitse avuye kwihakabyiza mu murima w'abandi. Ari ibivugwa kuko nta fact nta wigeze yibona. Nta wigeze abona umuhino uri mu isekuru. Yego. Nta wigeze abona ifoke iri mu icyo nzi cyo muri kubyumva. Yego. Ariko nk'ikintu cyari cyamaze gutangazwa, cyari cyamaze kwamamara, nk'ikintu nimba ari na scam cyangwa se nimba ari nk'ikintu cyari kiri guhwihwiswa. Nk'abantu b'abagabo duha agaciro umuryango, twaravuze tuti reka wenda abantu bo gukomeza guharabika uyu mugabo tugaragaze yuko yavuye koko ku gipangu. Ntitwigeze tuvuga ngo ibi bintu birafatwa nko gushinyagura gukora iriya video umuvandimwe aragiye aratembye n'ibyo arasitaye. Ntago ni from nowhere ntago tuzanaturutse kuko ino video yari itarasohoka ubwo turi kubiganira nka itarasohoka. Muraje muize mukora ikintu gisa nacyo. Hari abantu twabifashe nko gushinyagura. Ntabwo ari ugushinyagura. Mwabifashe nabi. Ntabwo mwabikoze nko mu rwego rwo kujya mu mushinyagurire. Ntabwo ari ugushinyagura. Kuko iyo kuba gushinyagura twari guhita twandikaho ngo Murungi Sabe.
kandi n'ubundi mwamuvuze mu mazina dore video reka mbanze nyikumvishe. Ntabwo twamuvuze mu mazina nk'abantu bari kuvuga mu mazina ngo dore ibyo yakoze. Uyu mukobwa mwazanye we yaje avuga uti ni Sabese. Ni ibyari byakozwe muri video. Ntabwo wakora cover y'igihangano utamuvugamo udashyizemo note, udashyizemo text cyangwa se script y'icyo gihangano, ntabwo yaba ari cover. Bahita ahubwo bakurega gushishura cyangwa se kwigana igihangano cy'abandi ukagishyira no mu zindi melody. Icyatumye dukoresha ayo mazina cyangwa anyway, icyatumye dukora neza ibyo gusa nkaho ari ibyo byakozwe. Yego. Kwari kugira ngo nyine ibe cover. Ibe cover. Turenzeho utwatsi nk'abantu. Abantu bo gukomeza kurangarira ibyasabe cyangwa se ngo bagireho banamushinyagurire. Twabikoze mu rwego rwo kugira ngo nibura abantu babone ko ari ibintu kimwe bishobora gupangwa, kaba wenda Sabe yarashakaga agatwiko. Kabiri tukabikora nk'abantu dushobora gutuma abantu badakomeza kumurangarira. Dore nka kuri Mutesi Scovia hari umuntu wayikomantinzeho arangije aravuga ati aba bantu ndabazi basanzwe bakina filime, we are the entertainer bro. Ibi bari gukora n'ubushinyaguzi kuko nabo bari muri ka gatsiko ka Yago. No. Uyu muntu avuze amagambo akomeye, ntekereza yuko ashobora kuba bazi. Nta gatsiko twebwe nakamwe. Ariko uwitwa Cacana turabuzi murakinana, avuga ko ari umubiginaji. Aba biginaji iyo ugeze kwa Sabe bahita bavuga ururimi rutandukanye. So ntabwo mwarabikoze muri uru rwego. Ntabwo abantu bashobora kubitwara. Ni kwa kundi ubona ikinyoni kigurutse kivuye mu muceri cyangwa kivuye mu buro, ukavuga ngo gitwaye amahundo angahe cyangwa se ngo kisahuye umurima wose. Buriya inyoni ishobora no kunyura hejuru y'umuceri itagamije rwose kugira gute kuwona. Vugisha ukuri, be honest. Sabe yabishyuye amafaranga yo kujya mukorera video cyangwa Yago kuko muri aba big na Cacana no mu big energy. No, wizanamo ibyo dutsiko kubera yuko on this topic we are not the big energies. Twari abakinnyi cyangwa se reka mvuge ngo ni Cacana series team. Twatekereje turavuga tuti nta kwishyurwa kwabayeho. There is no way. Hano babivuze njyewe ndimo ndakubaza. Ni nkuko mbajije icyo kibazo. Uwo nawe yagerageje kubyibaza. Yego. Kuko Yago icyo wenda yakoze yadufashije kuzamuka. Icyatumye niyo big energy uretse yuko atari nayo topic turuho kano kanya. Icyatumye niyo big energy izamo nuko hagiye hagaragara ibiganiro by'ubufasha Yago yagerageje kudufasha kweri tukizamuka. Urumva yagiye dukoresha ibiganiro, abandi bantu bose barabitinye, nabo basabe yewe baranze kuduha ibiganiro. Icyatumye nk'uwo muntu abivuga nuko yatubonye tuzamuka, ndetse yewe mu kuzamuka kwacu tugaca no mu biganza bya Yago. Yego. Ariko twanyuze muri ibyo biganza, ibyo bya big energy bitari byaba big deal. Aka kanya big energy iri kugenda iba trending deal kubera yuko habayeho ko kantu kamabombe kibiki ko kudutamo. Ntabwo ubundi big energy ni ikintu cyiza cyane. Iki cyari kibombe cya mbere kirekutse kuri Sabe. Exactly. Ariko hari n'izindi bombe zihari kandi si twe twarayibonye ya kabiri turaje tuyerekezeho. Nakubwiye ngo mu bapostinze izi video hano kwa Dekati nabo harimo comment nyinshi cyane. Bona zose ariko zose ziragaruka ko muri aba big energy. No, abantu batandukanye ibintu. Ari nayo mpamvu nemeye kuza imbere ya screen nyinshi kugira ngo hasobanuke iki kintu. Ntabwo twigeze twebwe na rimwe dutekereza gushyigikira gatsiko na kamwe gashobora guharabika umuntu umwe cyangwa uwundi. Big energy na gatsiko se nkuko bivugwa. Reka tubitware mu mujyo bivugwamo. Bivuze ngo umwambaro mu big energy urawiyambuye. Nabo mu big energy is unique. Ntago ndabo mu big energy is symbol cyangwa se mu gikundi. Ego. We are the big energy from our begin up to the end. I don't know where we will ending this game. Ariko ntabwo turi aba big energy nk'abantu bari mu influencinga ubugome nihangana n'iki. Turi big
erega nawe ugomba kuba big energy. gusa uko bigaragara nubwo wenda uri kubihakana ntago muri kwemfurensinga ubugome nibyo urabivuze ariko muri video challenge mwakoze birasa nko n'ubundi shaka n'ubundi kugumya gukuza ibyo bintu bigakura niyo mpamvu twahisemo kuyikubazaho bigendanye n'uko kuntu nyine iri gufata ibintu ikabishyira ku rundi rwego byumvikane ko kuba sabatembye video igafatwa namwe mukaza mugakora challenge ubusanzwe urabizi ko gukora challenge y'ikintu runaka nk'indirimbo nk'uko wabivugaga no kugira ngo wongere ugitize imbaraga transmitting kigende ariko ushobora no kuba uri gusobanura ushobora gufata indirimbo wenda hariya mwasobanuraga iki hariya icyagombaga gusobanuka ni uburyo Sabe yaguyemo mu by'ukuri ntabwo abantu bigeze biyumvisha ese Sabe ko atigeze agaragara ari mu gitanda ko atigeze agaragara umuhini uri mu isekuru ko atigeze agaragara ari gusangira n'uwo mukobwa ko atigeze agaragara nyir'urugo amwirukaho mu by'ukuri abantu bashobora gusobanura Sabe ashobora kuba yahanutse ku gipangu yagiye gusanira umupfakazi Sabe ashobora kuba yahanutse ku gipangu ari gukora ibindi bikorwa by'ubugira neza hanyuma rero ibyo ngibyo abantu kuri kwaragaragara gato yego abantu bo inshuro nyinshi batwara ibintu uko n'ibintu bitari nk'ubwo nk'abo bahise badushyira muri timu ya big energies kandi twebwe turi kugerageza nibura kugira ngo abantu banasobanukirwe ikintu cyabaye kuri Sabe nta mukobwa n'umwe wagaragayemo hariya hari ahantu harapimwe hari ahantu bivuga ko yasimbutse ngira ngo nuriya ngwino muraziranye already ibyo ndabifiteho amakuru mo gakeya ariko bitakabije cyane damu Sabe mbere yuko asimbuka akavunika ko amakuru yafite namwe uri umwe mu bantu bakurikiranye iriya operasiyo yose umuhini wari ushingutse mu isekuru koko turagira ngo bitubwireho urumva ariko ntuze kunzimuza wabaye buri abanyamakuru namwe mujya mudukoresha amakosa uze kuvuga uziga twavuze ngo aho umugabo aguye urarundarunduka ari nayo mpamvu twakoze kariya kantu kugira ngo nibura hagire utwatsi duke ahubwo abantu bagakwiye mbere yuko mukora kariya kantu hari amakuru mwari mufite niyo mpamvu mwabaje umuhini yaragushinguye mu isekuru agisimbuka tayari uko byamera kose metero zingahe itavunika hari ibikorwa yaravuyemo bishobora kuba ari ubujyanama kubijyanye wenda kubera n'umu expert muri bino bintu by'imihanda muri bino bya YouTube none se yaba umujyanama yaca zira ntago zinyurwe abantu ni nkuko abantu babifashe ashobora kuba ari muri ibyo bikorwa by'ubugizi bwa neza ari umugwa neza ari ubugizi bwa neza bushingiye ku kisa nkusobanura ibintu tuze kugenda tubyumva nabyo ndabisobanura yego ashobora kuba ari mu bujyanama bwo kugira ngo cano y'abari abana b'abakobwa izamuke ashobora kuba ari mu bujyanama bwo kugira ngo babone content nshyashya uriya mukobwa cyangwa se uriya mugore bavuga nawe afite umugore afite umugabo arubatse ariko baratandukanye byemewe n'amategeko wenda n'ubwo umugabo yaratorongera agenda urumva umugabo yahunze urugo yego umugore nawe araza akisayidira rero urumva nimba umugabo we yarahunze urugo birashoboka ko Sabe ashobora kujya kugira umuntu inama abantu bakabifata nk'ikindi kintu ashobora kujya kumugira inama ati dore rero umugabo wawe yaragiye ntuziyandarike abantu babibona nk'uko dore ko kamera zabaye nyinshi yego bigakomeza kugorana kugira ngo abantu rero babyumve impamvu twakoze iriya challenge ndetse tukanagaragaza ahantu Cacana yari ahagaze kugira ngo asimbuke yego bwari uburyo bwo kugira ngo hagaragare se mu by'ukuri birashoboka ko Sabe yaba yarari mu gikorwa cy'ubutabazi cy'ubufasha akaba yanyerera abantu bakabitwara mu wundi mujyo ibyo ngibyo bwo nuko bimeze ngira ngo banabyumvise iyo video uri kuvugaho mwanakoreye challenge indi ya kabiri yari tarasohoka ngira ngo byamaze kuba ama episode umunsi arasohoka imwe ejo hagasohoka indi dutegereje n'indi nimba none zagaragaza ari umuhini uri mu isekuru ntago tubizi kuko urumva nimba ibintu byarahereye aho byarangiriye yego bantu banjye bantu mudukurikiye ibintu bigahera kuri finali you get it bwa mbere mwabonye episode twakita nka finali
yego ya kiriya gikorwa ya biriya bintu byabaye kwa bagiye kudutangira iriya twari twabonye ni finale kuko ni naho wa mugani bishobora kuba niho birangiye byarangiriye. ntabwo twari twabonye izindi zafashwe mbere y'iriya Yes, hagaragaye middle part cyangwa se igihimba. Hagaragaye indi video igaragaza igihimba, yego kuko iriya video noneho yagaragaye aho turi kumwe neza cyane tugira ngo tugendane uze kubisobanura neza. It's so amazing. Ari nayo mpamvu mugomba thinking twice. ariko iriya video ntabwo ari igihimba kuko twabonye ari hasi tubona yiruka agera ku gipangu atarurira ubwo harimo inda ari gusimbuka. Okay, turagira ngo uze kubitwara iyo bishobora kuba itarafashwe ari gusimbuka, ahubwo mwitege ibiri inyuma y'urugi, inside in house. aba bantu bari gusohora ubusa bwabo nawe dushobora kumubona bantu b'Imana. hanyuma se mbere uko twinjira kuri iyi video uyu mugabo bita Sabe ni umwe mu bakire, ni umwe mu ba influencer hano mu Rwanda ariko banafite amafaranga kuko buba mu nzu yataje wiyubakiye ku ikofi yawe. Donc hano muri uyu mujyi wa Kigali ntekereza ko ni ibintu bikomeye cyane, intambwe wikomeye aba yarakoze. Hagaragaye video arimo arirukanka arasekura ibintu by'imivumu n'imizi n'ibikuta arenda gukuramo reka tubyite imyobo y'inyaga. Damu wa mugabo we nawe kuri umuntu w'umugabo wubatse ibi bintu mwabyakiriye gute mu ruhando rw'abagabo? N'amahano. Ariko nanone ni nayo mpamvu natangiye mbabwira nti aho umugabo aguye mujye mugerageza turenzeho utwatsi, kuko kugeza gihe kizi ibi bintu nimba tubonye tumwumviseho ibintu byinshi cyane uyu munsi kwa tukibibona ntacyo gukosora kandi noneho urumva haracyari n'ibindi, kubera yuko nibyo twabonye twari tuzi yuko ari byo bihari gusa, none hagaragaye n'ibindi. Busoritiri yes ko hari n'ibindi. Ariko noneho yego buriya Satani ntabwo ajya asenya ahantu hasenyutse. Iteka Satani asenya urugo rukomeye. Ako kantu kikavuga twabonye poste y'umugore we ati twebwe twahawe umugisha tuha no ku bandi buriya cyangwa nibyo yarasigaranye. Ntekereza ko nta kindi kintu yari kuvuga. Uriya mugore Gasagire Raisa wa mugore we Imana igukomereze iyo mpano y'ubutwari bwo kuba umugore w'umutima. Imana imukomereze urugo kubera ko Satani yarwinjiyemo. Buriya byagaragaje nkanjye nk'umwe influencer cyangwa se reka mbivuge nk'umuvandimwe. Anyway, reka nanabivuge nk'umuntu usenga. Byangaragarije yuko uyu mugore ari umugore w'umutima. Bisobanuye ngo mwabagore nimba Satani yinjiye mu rugo iwawe hamaze kugaragara ahantu Satani ashyira ikirenge, wituma afata ikibanza. Senga, garagaza kuri umugore w'umutima, kuko mu Migani 26 umurongo wenda sinkwibuka neza kugira ngo mutaza kunjambura, ariko handitswe ngo yego umugore w'umutima wese yubaka urugo, naho umugore w'umupfapfa we arusenyesha ubupfapfa n'ubupfu bwe. Amen. Mu Bakorinto 13 handitse ngo umugisha uva ku rugo ahanini uva mu mutima w'umugore mwiza. Nugenda ugasoma urwa mbere rwa Yohana igice cya mbere igice cya 4 Prito umurongo wa 11 yego urasobanukirwa icyo gukunda ari cyo, ngo ukunda abazimana kandi aba yarabyawe n'Imana, kubera yuko n'Imana nayo ubwayo ari urukundo. Uriya mugore ikintu yanyeretse cyanatumye Sabe abohoka, akaba noneho yatangira kurwana urugamba rw'abagabo. Arabohoka gute igisima kimuriho ku kaguru benda kugaca? Okay, ntabwo arabohoka amaguru kuko birashoboka ko atazanongera no gutambuka atari kuninagira. Yego. Ariko umutima, soul, roho, umugore we yamaze kumwereka imbabazi. Bagore mbabwire yuko buriya nta ntwari nimwe yarusha imbaraga imbabazi. Kubera yuko imbabazi nizo zibasha kubohora umutima. Yego. Nkuriya wa Sabe waru wageze mu majune, ari kuri sima, ari kwituma afashe ibyatsi, yego, ari kuvugwa, yageze noneho aho atabasha no kwisobanura.
Sabe hari ikintu mwigeze mwumva atangaza uze kwita ukomereza ku bigendanye n'abantu bari kuzamura ko yaba yaragambaniwe kuko deja kugira ngo ariya mashusho afatwe biragaragara ko hari ikibyishe inyuma. Biragaragara ko hari ikibyishe inyuma. Ubwo twabonye iyo poste y'umugore we arabavuga ko erega na Sabe nawe yahise posting ashimira umugore we avuga ati mwiza imbere n'inyuma. Sabe mwari mwarigeze mwumva ataka umugore we se uwigeze abyumva nyomozi? naherukaga mwifuriza anniversaire nawe wabyifuriza girlfriend wawe cyangwa se Sadunda mwahuriye ku muhanda. Ni ibintu bisanzwe tujya tunizezifuriza abo twamenye kuri Facebook kandi ntaho tuziranye. Ubwo komeza uripure ukomereze ku bintu by'ubugambanyi. Yes, unakomoza kuri ya video rero nsoza ako kantu nari nkomojeho ku rukundo ndetse urugo rwiza yuko buriya inkingi ya mwamba urubariro rukomeye rushobora gutuma urugo ruba rwiza. Yego, ni umugore w'umutima. Gasagire Raissa yagaragarije isi ko yagiye gushaka icyo akeneye. Yarahiye mu bukwe bwe nari ndiyo avuga ati tuzabana mu bibi no mu byiza. Iri sezerano twese twararirahiye namwe muzarirahira bataраrirahira. Yego, igihe cyo kuryubaha kiba ari iki? Mu majune, mu bibazo, mu miruho, mu bukire, kuko baserebura iri etaje yuzuye. Gasagire ntabwo yarazi ko ibi bizaba. Amuhemba mushyira ururabyo kwa muganga yabyaye. Ntabwo ibi byose bari bazi ko bizaba. Ariko no mu majune no mu gahinda no mu mubabaro ibi bintu ntabwo ubona byabaho ku nshuro ya kabiri kuko ubu birabaye bibaye public abantu bose turabimenye. Ariko birashoboka ko Sabe yakira. Yes, akaba yakongera ndetse buriya igihe byaba byongeye uyu mugore we ubwo butwara uvuga yagaragaraje isi yose yakongera akabugaragaza nk'umugore w'umutima. Mu migani handitse ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo. Nabibabwiye aho umupfapfa we arusenyesha ubupfapfa bwe ntabwo umupfapfa ruzasenyuka kuko runo rugo ruri ku kagozi. Aka kagozi gafashwe na social media ku ruhande rumwe, ku ruhande rundi gafashwe na Gasagire Raissa umugore wa Sabe. Uyu mugore narekura urugo ruragwa mu bisheke cyangwa mu manga rurahirima. Byagaragaye ko afasha akomeje rero uru rugo rurakomeye kubera rurimo umugore w'umutima. Okay, ibyo ntibirabuza igisebo Sabe yagize ntabwo biraza kugikuraho. Hari babundi baravuga ngo ibyo by'ubugambanyi rero ingeso ipfa na nyirayo yapfuye. Mbere yuko yinjira kuri ubwo bugambanyi reka maze nkubaza ubwo twari tubivuzeho ngo we nashobora kuza kongera akabikora kandi umuganugana kariho naho ingeso ipfa na nyirayo yapfuye. Umuntu bita Sabe ibintu by'ubusambanyi ko muziranye cyane ibintu by'ubusambanyi araza kubireka kubera aka gakesi kabayeho. Ashobora gucururuka akanabona ko abarebwa n'amaso ataraye. Ni gute kamera yageze mu cyumba cyo kwa Ngwino urebe ikagera mu rugo ikanagera aho Sabe yasimbutse, aho yasimbukiye? Can you imagine? Ikanamenya ko yahaje. Can you imagine, dear brothers and sisters? Think twice. Komeza uripure bahereze. Kubera yuko ibi mbivuze kubera iki? Tugomba gutekereza kabiri. Yego. Bantu banjye bavandimwe namwe bashiki banjye. Kwamamara ntabwo ari ikintu. Noneho byakiyongeraho ubukire. Amafaranga. Bindi. Satani n'abadayimoni bakugenda runono. Ariko nanone ijisho ry'Imana n'imbabazi zayo ziba zikigutwikiriye. Okay, biri kuvuga ko bino bintu bishaka kuba bifitanye link n'ikibazo yajyanye na Yago. Bivuga ko hari abantu Yago yamentioninze mu kiganiro yakoze cya mbere akigera mu Bugande. Aho yavuze avuga ati abantu bagomba kunsaba imbabazi. Harimo Sabe, hakabamo Irene, hakabamo Philipita, hakabamo Godfather, hakabamo abantu bose. Nabare bacita avuga ati bose ni bamwe n'ikineye. Ubwo habanjeho Jihad ahita ariko bombe iyo tuziranye
ubwo nyuma ya jihadi Yadutaye. nyuma ya jihadi yuko dutamo abakurikiyeho Sabe bimeze kuriya n'iki n'iki urabona aho bimugeze abantu bari kuvuga ati uwa akurikiye Chita nawe uri menge nawe Murene nawe uri menge na Philipita nawe uri menge nawe ngo urabivuga n'iki urabivuga iki nk'Big Energy ushaka kuba warishiye kugira ngo mukore iriya challenge isesereza Sabe n'umuryango we n'abana be nubwo bakomeje kugenda bihakana ariko ko ibyo bintu byakoze kuvuga ko umwakiriyeho akayabo. Oh my goodness. Okay, reka mbere wenda yo gusubiza ibyo bibazo mbanze nkureho uru rujijo. Big Energy n'abafana ba Yago, nta muntu utararirimbye ngo umugambi w'Imana si uw'ejo. Nta muntu rwose iyo ndirimbo utarayipositinze bitewe n'aho Imana yagiye ituvana, bitewe n'aho itugejeje n'aho igiye kutugeza. Kuko umugambi w'Imana si uw'ejo. N'abo ba MI n'abo ba Chita n'abo ba Sabe iyo ndirimbo barayiririmbye baranayipositinze. I know si uw'ejo. Sabe ndetse bamwe muri abo bantu yagiye abaha n'amarinki, hari abantu yasharinze iyo ndirimbo. Ariko nyuma buriya niyo mpamvu njya mbwira abantu nti urwango nirwo ruri natural kurenza urukundo, kubera yuko inshuro nyinshi y'umuntu yeruye akakubwira ngo ndakwanga abakwanga. Ni nayo mpamvu rero ntimuzigere muhanagura ubucuti kubera ikosa, mujye muharanira iteka guhanagura amakosa kugira ngo mukomeze mwubake ubucuti. Aba Big Energy birashoboka yuko baba bafite mwavuze ijambo rikomeye, icyo kintu sinzi mba babyumvise ariko ubwo baze kucyumva. Bashobora kucyumva cyangwa ntibacyumve, ariko uwo munsi mwankize muri serikeye iri jambo ndabizi rizasubirwamo inshuro nyinshi. Komeza nta kibazo. Nyankunda amagambo y'abasaza inshuro nyinshi abameze nk'ibihosho kandi abasobanura iby'ubuzima. Icyo nendaga kubabwira rero, aba Big Energy yego ntago bagomba kugaragara nk'agatsiko k'amabandi cyangwa se k'abagizi ba nabi. You must be Big Energy on yourself, on your side, for your purpose. Uyu munsi bivuze ko witandukanyije na Murangira kuko yabise agatsiko. Ntabwo ari agatsiko, kubera yuko ari agatsiko haba haragaragaye guharanira uburenganzira bw'aba Big Energies, kubera yuko uyu muhungu ibyaturutseho cyangwa se bavuga yuko ari we katalizeri w'ibyo byose Yago, ari we chef w'aba Big Energy, haba harabayeho inkundura yo kumurwanira uburenganzira kuko yarababaye bro. None ibi muri gukora si bisa nko kwirwanirira, no gukora challenge ntuzabone ubukingo. Ibyo byaba bibaye no gutandukira, kuko aka kanya ntabwo naba maze iyi minota ndi kubihakana. Yego naba nagize uburyo mbyemeramo. Ese video za Chita murazi dutamo ryari episode zikurikiye urumva barimo baravuga Chita. Nakwaje ni nyuma ya jihadi nta n'ibiti ingahirashira atu Sabe murabona ibintu muri kumukorera. None ngiye nkibaza nkavuga nti iwo Chita kuvuga nawe cyegera cye na Philipita nawe Murene muradutamo ryari ngo dukomeze twitwike tunakora amafaranga. Oh, birashimishije cyane. Ibi mwabonye ntabwo muzi aho byavuye. Byavuye mu Big Energy? No. Byavuye mu myitwarire mibi y'aba influencers dufite. Iyo abari aba Big Energies Yago aba yarabyigambye, aba yarababwiye ati reka nze mbariture, aba yarabyigambye. Akizi video ni naho zasohokeye, zasohotse kwa Yago. Yego uyu mugabo wagiye kuyijyana kwa Yago iya kabiri niho yasohokeye. Yasohokeye kwa Yago kuko biragaragara ko ni nawe wafashe izi zose. Arangije ariko nta cyizere yigeze agirira Yago nk'umu Big Energy mugenzi we. Arabatereka nzizanire nzikwereka turi mu kiganiro na ibintu byo kuripura mbere y'igihe ntahari wa niho zasohokeye.
aba big energy muraza kudutamo video giye ki mbo ya Irene ngiye Philipita ku rwanjye na Chika ruhande Magic. ku rwanjye ruhande ntekereza yuko nimba koko mu bafana ba Yago harimo abantu bashobora kugirira nabi abandi bantu kugeza kuri uru rwego, stop by there. abo saba big energy Abo ntabwo ari aba big energy, ahubwo abo ni inteza rubwa. Bivuze ko niba atari mu big energy kuko Nimba Yago ushobora gukora iki kintu ukaba wafata umugabo mugenzi wawe ukamufata video yo kugira ngo umusenye, you are not big energy. ariko Yago nabazimuhaye siwe wazifashe. Yago ubwo ni umu big energy, ahubwo abo babyiyitirira yuko ari aba big energy, ntago ari aba big energy, ariko kuko nta mu big energy, nta muntu utewe ishema no kuba umu big energy ushobora gukora ikintu gishobora kubangamira mugenzi we. Of course umunyarwanda mugenzi wawe, umuvandimwe, ntabwo ibyo bikwiye. tugarutse kuri challenge yanyu nk'abantu babasabira kuba mwafungwa bitewe no kuba mwarashinyaguriye uriya Murungi Sabe, munamufasha kugira ngo abe yatandukana n'umugore cyangwa se abe yasenya urugo, mwabivugaho iki? Abantu bashobora gusaba, bashobora gutanga ubwo busabe ni abantu badafite ibijyanye na grande pineale. Nimvuga grande pineale ni intekerezo zagutse cyangwa se gutekereza ushyize mu gaciro. Rero twebwe tujya kurenzaho utwatsi kuri iki gikorwa cyabaye ku muvandimwe umusangira ngendo, twabitekerejeho turavuga tutese mu by'ukuri ni igiki gishobora gutuma aka kavuyo kari kuba kuri uyu muvandimwe gashobora guhagarara, abantu bashobora kubibona nka joke, bo kubona nka reality. Already mwashaka ko bihagarara. Exactly. Buriya nk'iyo biza kuba kuri cana kari uvunika kuriya mwari gukora challenge nka timuye. Of course yes, kubera yuko twari gukora challenge nyine ishobora kuba yarimita umuvuduko ibi bintu byari biriho, kuko tunamaze gukora iyi challenge abantu barabizi uburyo bahise bimukira kuri iyo challenge twakoze, nibura Sabe akabona gahenge. Nyuma rero ibintu biza kuba umwanda, aho habonekeye noneho video yaho ibintu byatangiriye. Hago twari kongera gusubira kandi kongera kubwira abantu tuti iyo turashaka kuba ari nawe werekezaho tunayisorezeho. Yes, iyi video rero yagaragaye mu by'ukuri iremeza ikanagaragaza ko hari ibikorwa bidahwitse uyu muvandimwe yarahugiyemo akora yaravuye gukora. Yego ntitwabonye isekuru muhinure mu isekuru, ariko biragaragaza ko hari urundi ruhande yaravuyemo. Biragaragaza ko yasimbutse hari icyo yikanze, biragaragaza kandi ko yavunitse hari ikimukurikiye. Challenge yayo rero nayo challenge arimo yiruka nka simbuka. Muyitegereze kuko yo ishobora kuba ari umuriro kurenza iriya ya mbere. Iriya ya mbere twe turi kurenzaho utwatsi kugira ngo umugabo mugenzi wacu yo gukomeza guharabikwa. Iya kabiri ishobora noneho kuba isobanura ibintu, cyangwa se nyine nayo ari ukurenzaho utwatsi, ariko mu byo Damur, ibi bintu video zamaze kujya hanze, hari n'izindi dutegereje kuko bavuze ko ari nyinshi, ndetse ku bantu batandukanye. Yego bavuze ko ari nyinshi, ariko dutegereje indi episode. Hanyuma ibi bintu bisize somo ki? Iyi kese ya Sabe isize somo ki wundi mu bantu, kuko abagabo nimba uri kuvuga ngo aho umugabo aguye urarundarunda, hari somo byanga bikunda bisize. Rero especially to the men females, kuri aba bagabo b'ibyamamare, be careful haba ndetse no ku bagore bamamaye, kuko nushwana n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe uzaba ubizi yuko abo bantu wasabye ngo bakore subscribe, uzaba ubizi neza ko abo bantu bakurikira ibikorwa byiza ukora aribo bazahindukira noneho bakaguhonda inyundo mu gahanga. Kuko nk'uko mubizi umuperezida iyo afashe igihugu agasezeranya amahoro akayaharanira,
Yego. akayarwanira. Iyo bigeze ku kantu ko kugaragaraho ihohotera cyangwa se udukorwa tw'umwanda, ba baturage wubakiye, ba baturage wahaye amazi, ba baturage wagaburiye, wavuje, wagize gute, nibo bahindukira bakavuga bati mudukurire ikizira muri kiliziya, mudukurire ingurube mu musigiti, bakakwamagana bakakurwanya. Okay. Iki kintu kigomba kumvikana ndetse kikanasobanuka. Yego. Impamvu ibi bintu byose biri kugaragara nuko Sabe nawe yagaragaye afasha abantu cyangwa se ahohotera abandi. Hari nk'abafite ubumuga bavuga ko yagiye yanga kubatumira mu biganiro gufasha Bagiye kujya bahurira mu kigo cy'abamugaye, bose basaba imfashanyo cyangwa se basaba uburenganzira. Sabe se yarangiritse cyane kuburyo atari buze kugaruka muri societe agendesha amaguru yombi. Ntabwo bishoboka, biragoye. My brother, Sabe yaravunitse ku buryo nibinaba ngombwa ko zira ni metero zingahe se nabonye mujya gupima, mujya gukorera challenge hariya. Kuko nabonye munapima zira metero. Ziriya metero zishaka kuba ziri muri 46. Igipangu se urumva ni korotire wisobarira naho yahereye yirukanga. No kuvuga ngo korotire iri hejuru, no ngo korotire cyangwa se igipangu kiri hejuru y'urukuta rw'amabuye nkuko mwabibonye. Ariko ubwo ni 43 uhereye aho yatangiye, uhereye ku gasongero ka korotire ugera hara mu muhanda, ugera hasi aho yakubise amaguru, kandi none yaguye ku masima, ku bisima, kuri bira bisima. Yes. Ibaza uburyo yajenjaguritse. Tekereza ko atari kwivuriza mu Rwanda, kwivuriza hanze y'igihugu. Urumva ko bitoroshye. Rero icyo nagarukagaho, bantu mwamamaye, bantu twirirwa hano ku mbuga nkoranyambaga, nukuri uko umuntu wibereye za Nyamunzanga, wibereye za Gicumbi, wibereye za Bisesero, wibereye za Nyagatare, ntabwo uko ibyo yakoze bizamamara, ariko wowe bizamamara, we bizagera ku rundi rwego, kuko ufite abanzi, ufite abacompetitors, abo muhanganye, ufite abantu batandukanye bashobora kukugezayo. Yego. Ufite abantu bagushatseho impamvu bayibuze, none ubahaye impamvu. Yego. Yo kukuvuga, swat, yo kuguharabika, cyangwa se noneho yo kukubonaho ijambo. Uwo ni Sabe. Yego. Yes. Hanyuma rero uyu mugabo wamufasha amashusho, abantu bose bari kumusabira gukurikiranwa. Uyu wayajyanye kwa Yago. Hari cyaha yakoze kuba yarafasha amashusho nkuko namwe mwagiye mugakora. No, ntabwo ari kimwe. Ntuze kwitiranya ibintu, ntuze kwitiranya umuntu n'igicucu. Ari cyaka n'ubwinjira cyangwa se n'abafatanya cyaha, ibyo wabubizi. Yes, abafatanya cyaha n'abantu bashobora kuba barafashije uriya mugabo wafashe kamera, bamufashije ku editing. Abo n'abafatanya cyaha. Abinjira cyaha noneho, abantu binjiye mu cyaha, abakoze challenge bo bari ku entertaininga. Ariko nawe yarari ururiya nta kababaro kamwe. Murungi Sabe ni public figure, sibyo? Kuba waza ukamubona yaguye umufasha amashusho, ibyo ntekereza ko nta kibazo. Ubwo tugiye kubitwarira aho ngaho namwe mwakoze challenge, mwaba muri abinjira cyaha. No, nta kwinjira mu cyaha bitewe nuko nta shusho nimwe iwo wakorewe ibyaha yagaragaye muri challenge twakoze. No kuvuga ngo hari reba kuri case ya COVID-19. Hari umurusiya wagiye akora challenge, abantu bari muri base akora challenge nyine ijya kubira nkaho ari nko muri shot nyine ibintu by'agatwiko nyine twe tubyitoko nguko nyine. Ntago umuntu yendaza kwibuka, ntago nibuka nyine ngo yitwa nde amazina cyane ko amazina y'Uburusiya nkeka kubizi. Akugiye kuri gugwaza ukabireba. Agenda akora challenge y'ukuntu nyine ngo icyorezo ngo cyaje, ngo kuntu ngo abantu ngo bahangayitse niki, ngo yari ku kibuga cy'indege uko bamukata imyaka 7 mu gifu, intuza igifungo muri gereza. Bitewe niki no kuza nyine kuza gukina kuntuza ku kibazo nyine gikaze nk'icyo babamamye icyaha niki nyine ibintu. Rero urumva bamwe mushaka ko mwarikoze nyine nko ku entertaining, ariko ugasanga bitewe n'izo na impact byagize kuri societe nyine, cyane ko abantu nyine bagiye babiretingaho mu buryo butandukanye. Bakavuga ati aba bantu nkuko bari gutaginga ribu ati
aba bantu ibintu bizarangira gute uburyo bwose nyine mukaba mwarumvaga nyine ari nka joke ariko bikaza kurangira nyine bisa nkaho nyine bitakiri joke nyine tu hanyuma biramutse bitabaye nka joke cyane ko nyine abantu bamwe babifashe nk'aho atari joke noneho biramutse bikomeje nyine nyine gukara nyine wenda iki kibazo nyine bakakiziramo cyane ko nka Kenisi ari gusaba ko Murungi akagombye gushinga ubwo yarega bikaba ngombwa ko namwe mwagiye mu ntuzamukora izo challenge n'iki nyine ntuza namwe ubwo babatumaho kudutumaho badutumaho kandi turiteguye no kwisobanura. Urakoze cyane umunyamakuru abajije ikibazo cyiza cyane kubera yuko ikintu cya mbere tugomba kumenya nusohora indirimbo cyangwa se nukora igikorwa ukiganwa hazakurikiranwa wowe Katarizeri. Abo bakwiganye bashobora kubona n'uruhande rwo kwiregura cyangwa se no kurengerwa bitewe nuko watumye habaho ikintu cyo watumye habaho impamvu yo kukwigana. Kuki wakoze ibyo? Kuki wabaye source of those? Kuki wabaye impamvu y'ibyo ngibyo? Kuki habaho kitanyira kibita ubwinjiracyaha nyine? Ubwinjiracyaha nk'icyo kintu warutanzeho urugero bwana munyamakuru, icyo kintu warutanzeho urugero cya kikira pandemic COVID-19 habayeho gutanga amakuru atariyo. Kwebwe rero ntabwo habayeho gutanga amakuru atariyo, habayeho ahubwo kurengera uwo muntu uri guharabikwa. Twe twari twabifashe nko guharabikwa. Uyu munsi ibyo byasaga nko guharabikwa. Hagaragaye noneho ikigaragaza ko uretse gato tutishyiraho ngaho uvuze ko iya mbere mwayikoze kuko mwatekerezaga ko habaye nko guharabika cyangwa se nkaho kakaraga twiko yari yibereye nyine mu gushaka views. Hasohotse indi version yindi ya kabiri ari kwiruka mu mizi bivuga ko yafashwe mbere yuko hafatwireye kandi nayo watubwe ko nawe mugiye kwikorera challenge ngo vuba keka niba utabyibuka kumaze ubwo iyo challenge murayikora muri rwego iyo challenge dushobora kuyikora mu rwego noneho rwo entertaininga kugira ngo mu byukuri abantu nyine bakomeze bishime. Ngo ijambo ry'Imana handitse ngo mu bibi no mu byiza tujye dushima Imana. Rero no mu kababaro cyangwa se no mu bihe by'amajune n'amage nukuri dukwiye kweza imitima tukishima. Nshuti bavandimwe, ntabwo twebwe turi kwishima hejuru y'urugo rwa Sabe. Reka tugare ku musozo. Nyuma y'iyi skando ya Sabe birashoboka ko turi bubona izindi episode zisohoka. Niki bikwigishije? Ikintu binyigishije nuko mu byo nkora byose, mu byo mvuga byose, mba niteguye no kuzabisubiramo, mba niteguye kandi nuko ndi kurebwa n'amaso atarayanjye gusa, mba ndetse none niteguye yuko ndi kurebwa cyangwa se ndi kuramutswa n'amaboko atanyishimiye yonyine. Nshuti bavandimwe, waba udukurikiye uri hano mu Rwanda cyangwa uri mu mahanga, icyo nakwisabira nuko no mu bihe by'akababaro ubona ugeze ku kuka ka nyuma, ku rubaraga rwa nyuma, haguruka urwane kigabo, haguruka urwane nk'intare y'ingore, kubera ko nta wundi wo kukurwanira, nta wundi wo kugusubizamo imbaraga, nta wundi wo kukublaminga ngo agusubize hasi. No mu gihe waguye wirambarara, eguka dukomeze tugufashe ukuboko. Sabe, ntabwo uri ku mwuka we wa nyuma, ibi bizarangira, wowe shikama ku Mana, byose biri mu biganza byayo. I love you so much. Njyewe ndi umuhungu wanyu Damour Elimanasi. Subscribe, share, like na comment. Ciao ciao.